umugoroba muhire kuri mwe mwahisemo gukurikira televiziyo Rwanda turabasuhuje kandi tunabahaye ikaze kuri aya makuru agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira inteko rusange ya Sena yemeje umwanzuro wo kongerera ubushobozi urwego rushinzwe mine petrole na gaz mu Rwanda mu bijyanye no gukora ubushakashatsi bwimbitse ku mabuye y'agaciro mu gihugu naho Arusha muri Tanzania kuri uyu wa gatanu hategerejwe inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba. Muri makuru kandi turaza kuvuga no ku makuru ajyanye n'ubuzima. Ikigo cy'ubuzima RBC kiratangaza ko hari gahunda y'igihugu gifite yo gukora ubushakashatsi buzagaragaza impamvu 98% by'ababyeyi ari bo bazana gukingiza abana ariko urukingo rwa mbere nyamara hajya ari urukingo rwa kabiri uyu mubare ukagabanuka. Reka none twongere tubahe ikaze kuri aya makuru mugiye kugezwaho nanjye Ingabire JDB byongeye gufatanya na mugenzi wanjye Ivan Emile urimo kuyasemura mu rurimi rw'amarenga. Duhere hano i Kigali mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda aho Inteko Rusange ya Sena yemeje umwanzuro wo kongerera ubushobozi urwego rushinzwe mine petrole ndetse na gaz mu Rwanda mu bijyanye no gukora ubushakashatsi bwimbitse ku mabuye y'agaciro mu gihugu ndetse no mu mashuri yigisha ubucukuzi hakongerwa n'inyigisho zifasha gutanga ubumenyi ngiro ubukene. Ni inkuru twateguriwe na Jean Paul Turatsinze yafatanje na Joseph Mashimire. Poro ya komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena ku gikorwa cyo kugenzura ibikorwa mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda yagaragaje ko muri uyu mwuga kirimo ibibazo bitandukanye mu bijyanye no gushakashaka no gucukura amabuye y'agaciro aho amasosiyete y'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro atazi ingano y'amabuye y'agaciro ariko ubusa afite. Hari ibice bitandukanye bikekwa ko birimo amabuye y'agaciro ariko bitaratangwamo impushya ku buryo bikuru ubucukuzi butemewe. Ikigo gishinzwe mine petrole na gaz ngo ntigifite ingengo y'imari ihagije yo gukora ubushakashatsi bwimbitse. Arimo kandi ko ibigo by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bito n'ibiciriritse bikoresha uburyo butagezweho bituma umusaruro mwinshi utakara. Sosiyete z'ubucukuzi zisabwa kwimura abantu aho zifitiye impushya inyinshi n'izishoboye zikora ahantu hato. Igihangayikishije ni uko imibereho, umutekano n'ubwishingizi by'abakozi bikiri ku rwego rwo hasi nk'aho 21% by'abakozi bakora mu bucukuzi ari bo gusa bafite amasezerano y'akazi. Umushahara muto kuko abenshi cyane ari banyakabyizi bahemberwa umusaruro babonye. Umubare w'abakozi bafatirwa ubwishingizi bw'impanuka ni bake ugereranyije n'abo sosiyete y'ubucukuzi ikoresha. Abakozi ntibisuzumisha indwara ngo bamenye abafite indwara zituruka ku kazi bakora. Abasenateri bashatse kumenya icyakorwa ngo uyu mwuga w'ubucukuzi utere imbere kandi ugire akamaro abawukora n'igihugu muri rusange. Hari abantu 524 barangije muri ariya mashuri abiri ariko ababonye akazi akaba ari abantu 74 bangana na 14%. Muri raporo komisiyo ikaba itwereka ko hari ikibazo cy'abakozi n'ubumenyi. Kikaba cyari ikibazo cyo kugira ngo nakore investment ihenze mu gihe atazi n'umusaruro ategereje uko wangana. Kandi tunabona no mu makuru yuko hakiri impanuka cyane cyane zituruka mu birombe. Hari na irigomanyi batubwiye mu kanya. Yenge bazimpamvu izize abakozi bashyizwe muri izi nzego z'ibanze begereye aho ibikorwa bikorerwa kuki batuzuza inshingano zabo. Muhango abaturage batabazaga murenge wa Nyarusange bavuga bati mu isambu yacu bahabonye amabuye none nta mutekano bagifite. Hari ibirombe by'amabuye usanga n'abahaturiye bagaragaza ko amazu yabo yangirika agasaduka ndetse bikagaragara ko baba bakinayarimo. Uretse n'icyo hari n'ubwo usanga wa mukungu uva mu gucukura ugenda ukanangiza ubuzima bwabo ibihaha iki turabibona hirya no hino. Perezida wa komisiyo y'iterambere ry'ubukungu n'imari Honorable Nkusi Juvenal yagaragarije inteko rusange ya Sena ko uyu mwuga w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'ubwo hari urwego umaze kugeraho ariko ngo urugendo ruracyari rurerure mu kwiyubaka cyane cyane mu bijyanye n'ubushakashatsi no kongera ubumenyi ababikora. None wajya muri za mine bakubwira ngo muri ka tuzasanze bitanu muri itari 400 harimo ikivara yarushije reserve estime za miliyoni 100 z'amadolari bitarenze itari 10 ariko nta bushakashatsi bwakoze ni ukuvuga ngo niyo ni possibility. None
ibyo bigasobanura yuko nidukora ibyo ngibyo ikibazo cy'abakozi noneho kizaba tuyandika uburyo cyumvikana utangiye akabazo uko ugomba gufata abakozi n'amabwiriza akaba ari kuko n'amategeko menshi tugenderaho ya muri iki gihugu urebye yagiye aturuka kuko bone zo za indisitiri zaje mu gihugu bwa mbere amategeko sosiyali yagiye ashingira ku bintu bijyanye n'amenyo kuko iyo turebye nk'abayunganizi usanga ikibazo cy'abakozi bakitaho inteko rusange ya sena yemeje imyanzuro irimo kongera ubushobozi urwego rushinzwe mine peteroli na gaze mu Rwanda mu bijyanye no gukora ubushakashatsi bwimbitse ku mabuye y'agaciro mu gihugu kugura ibikoresho bigezweho kandi bihagije no kubona abakozi b'inzobere kugira ngo rushobore kuzuza inshingano zarwo hari kandi umwanzuro wo kongera mu mashuri yigisha ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'inyigisho zifasha gutanga ubumenyi ngiro bukenewe mu guteza imbere uru rwego no gukomeza kongera ubushobozi abasanzwe mu mwuga w'ubucukuzi Sena yagaragarijwe ko ubushakashatsi bwakozwe mu mwaka w'2017 bwagaragaje ko duce 52 turimo amahirwe y'ubucukuzi muri two harimo duce 37 turimo impushya z'ubucukuzi uduce 10 ntiturimo impushya uduce 5 turi mu byanya bya pariki bikomye amakuru y'ibanze yagaragaje ko igihugu gifite amabuye y'agaciro angana na toni zisaga miliyoni 112 afite agaciro kangana n'amadolari y'Amanyamerika miliyari zisaga 153 Jean Paul turatsinze mu mujyi wa Kigali. Tuve mu mujyi wa Kigali dukomereze Arusha muri Tanzania aho kuri uyu wa gatanu hategerejwe inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba. Imwe mu ngingo zaganirwaho muri iyi nama akaba arijyanye no kwihaza mu biribwa ku batuye aka karere ka Afrika y'Iburasirazuba. Pascal Buhura na Gatarayi ha Pierre Celestin niho baherereye. Abakuru b'ibihugu birindwi bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba barateganywa kugera hano cyangwa kwitabira inama izaba ku wa gatanu ibahuza ni inama ya 2023 aho mu ngingo zizaganirwaho hariho ubusabe bw'igihugu cya Somalia cyasabye kwinjira muri uyu muryango muri 2012 ariko kugeza kuri uyu munsi kikaba kitarakirwa indi ngingo izaganirwaho ndetse izanagira inama ku munsi w'ejo ni kijyanye n'imihindagurikire y'ibihe ndetse n'ikibazo cy'umutekano w'ibiribwa ku baturage b'umuryango w'Afrika y'Iburasirazuba ariko nanone nyuma yaho hari ibindi bizaganirwaho ariko reka twumve Peter Mathuki umunyabanga mukuru w'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba avuga kuri iyi nama izaba ku munsi w'ejo because we must have a conversation to ensure the people of East Africa are food secure kuko tugomba kugirana ibiganiro kugira ngo twizere ko abaturage b'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba bafite ibiribwa bihagije kubw'iyo mpamvu iyi ni inama y'ingirakamaro cyane aho abakuru b'ibihugu bagaragaza ko bahangayikishijwe n'imibereho myiza y'abaturage cyane cyane ku bintu nkenerwa by'ibanze nk'ibiribwa iyi niyo mpamvu abakuru b'ibihugu biyemeje kuba bibereye hano bo ubwabo kugira ngo bagaragarize abaturage b'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ko bumva ibibazo bibahangayikishije kandi kimwe muri ibyo ni ukwihaza mu biribwa niyo mpamvu rero dufite inama kuri 24 ejo hakazabanza ibiganiro kuri iyo ngingo ikindi giteganyijwe kuganirwaho ni kijyanye n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse hakabaho n'intambwe imaze guterwa aho bazaba barebera hamwe intambwe imaze guterwa mu gushyiraho politike y'ifaranga rimwe ku bihugu bigize uyu muryango ibi byose rero ni mu ngingo zihariye zizaganirwaho guhera ku munsi w'ejo ariko ejo by'umwihariko ikaba ari iyo nama y'umutekano ku biribwa n'imihindagurikire y'ibihe hanyuma ku wa gatanu ikaba ari iyo nama nyayo izahuza abakuru b'ibihugu hano Arusha Pascal Buhura Televiziyo Rwanda Arusha Tanzania arakoze cyane mugenzi wacu Pascal Buhura nk'uko twabibabwiye mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu aza kugarukaho turakomereza mu makuru ajyanye n'ubuzima nk'uko twabigarutse ikigo cy'ubuzima RBC kiratangaza ko hari gahunda igihugu gifite yo gukora ubushakashatsi buzagaragaza impamvu 98% by'ababyeyi aribo bazana gukingiza abana urukingo rwa mbere nyamara 87% byabo akaba aribo bagaruka guhabwa urukingo rwa kabiri bonyine Bosco Kwizera arakomeza n'inkuru irambuye Mu kigo nderabuzima cya Colonel mu Murenge wa Kimisagara ababyeyi bafite abana bageje amezi 9 bazanye abana babo ngo bahabwe urukingo rwa mbere
Gwiseru na Ribeol. Uburinzi bwabo ngo nanye nkumva ntacikanwa no kujya gukingiza umwana uko ndyo shema ryanje. Impamvu nahise mo kuza kumukingiza ni ukugira ngo atazagira ingaruka mbi zimugera kubw'uko nta nkingo yafashe. Rero gukingiza umwana mba mbona ari uburenganzira bw'umwana bagomba guhabwa kubera ko bimugirira akamaro bikamurinda indwara. Mu Rwanda buri mwaka haboneka abarwayi b'iseru basaga 40 kandi nabwo biganjemo abaturuka hanze harimo n'abakuze. Ushinzwe serivisi yo gukingira muri icyo kigo avuga ko umubare w'abazana abana guhabwa urukingo rwa mbere uba uri hejuru gusa abitabirwa kabiri bakagabanukaho. Muri rusange ababyeyi baritabira gukingiza ariko urebye abasoza uko ingenga y'ikingira iteganyijwe abasoza inkingo zose ntago bageza ijana ku ijana nk'uko baba baratangiye. Bigera mu mezi 9 tubona wenda 95% ku ijana bijya kugeza ku mezi 15 tukagira wenda nka 78 ku ijana. Urwego rw'igihugu ababyeyi bagera kuri 98% bajya bafite abana bagejeje igihe cyo guhabwa urukingo rwa mbere nibo bitabira gukingiza abana. Nyamara 87% byabo nibo bagaruka gukingiza abana urukingo rwa kabiri. Impamvu yabyo igiye gukorerwa ubushakashatsi nk'uko bisobanurwa na Grace Kabanyana, umukozi ushinzwe gukurikirana iby'inkingo mu kigo cy'ubuzima RBC. Bigiye gukorwa na ULA, University of Rwanda. Tuzamenya impamvu mu buryo bwimbitse ariko ikigaragara cyo nuko imibare igenda igabanuka iyo tuvuye ku rukingo rwa mbere rw'iseru na rubeole ndetse n'urwa kabiri. Ababyeyi baba bafite abana batakingiwe bagomba kubazana tukabakingiza nibura abana batararenze imyaka ibiri, ariko nimba yaranarengeje imyaka ibiri agomba kumuzana ku kigo nderabuzima cyangwa ivuriro rimwegereye tukamukingira tukareba inkingo yabonye izatabonye tukazimuha kugira ngo turinde indwara ziterwa no kuba umwana atarakingiwe. U Rwanda ruri mu bihugu 15 byatoranyijwe n'ikigo mpuzamahanga gishinzwe iby'inkingo Gavi bizahabwa inkingo z'iseru na rubeole umwaka utaha wa 2024. Umwaka ushize abarwayi b'iseru ku rwego rw'isi biyongereho 18% barenga 9,000,000, mu gihe abo yahitanye biyongereho 43%, kuko abo iseru yahitanye umwaka ushize babaye 136,200. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryagaragaje ko hari 22,000,000 z'abana batakingiwe iseru na rubeole umwaka ushize. Bitandatu muri ibyo bihugu biri mu nzira y'amajyambere birimo Ethiopia, Buhinde, Madagascar, Nigeria, Pakistan na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Arakoze cyane mugenzi wacu Kwizera Bosco. Mutwemerere dukomereze ibangi aho nyuma yaho mu mpera z'umwaka wa 2020 igihugu cya Central African Republic cyari mu bibazo bikomeye by'umutekano kugezaho inyeshyamba zageze mu nkengero z'umurwa mukuru Ibangi, ibikorwa byabo bikaburizwamo n'ingabo z'u Rwanda zoherejweyo ku bufatanye bw'ibihugu byombi. Kuri ubu iki gihugu kikaba gifite umutekano uhagije nko mu mujyi wa Bangui, aho abo bagenzi bacu bageze mu masaha yashize yo kuri uyu munsi. Ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'indi mirimo yo kwiteza imbere birakorwa amasaha yose ndetse n'amasaha yari yarashyizweho muri uyu mujyi yo kuba abaturage bose bageze mu ngo zabo. Ayo masaha yakuweho kugeza u Rwanda rufite ingabo zigeze ku 2,000 muri icyo gihugu cya Central Africa, zirimo 1,200 bakorana na UN n'abandi 800 baje kubwa amasezerano hagati y'ibihugu byombi. Ubuyobozi bwa RDF ukaba burimo gutangaza ko muri iki gihe iki gihugu gifite amahoro. Izi ngabo ziri mu bikorwa bitandukanye nko guha imyitozo ya gisirikare ingabo za Central Africa ndetse no gufasha kurinda abaturage n'ibikorwa byabo buri munsi, hakiyongeraho no gufasha gusubiza mu buzima busanzwe abahoze mu nyeshyamba zarwanyaga leta. Ibi ni bimwe mu byo umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yatangarije RBA. Biragaragara muraza no kubibona ko abaturage aho bari hose baratekanye. Nta muntu utinya ko ejo hashobora kuza igitero cya antibaraka cyangwa sereka gituruka hirya no hino. Iyo ufashe amafaranga yawe ukayashyira mu isoko ukagura ibintu ukicara, muraza kubona inzira yose twatembereye
mukanya mva ku hoteli nza hano twabaje tunyura mu mugi urabona ko abanyamahanga n'abaturage basanzwe barimo gucuruza kugeza amasaha atinze so iyo concept rero twayizanye ahangaha so hari physical presence kwita physical presence kugira ngo n'uwagashatse kugira icyo akora abone ko abasirikare bahari mu nguni zose so hari physical patrols hari vehicular patrols all over the city so combination ya zombi itanga umutekano kandi biragaragara ko abaturage babyumva ku mutekano hari tuve ibangwe tujye mu karere ka Nyaruguru aho abo abatuye ako karere bishimira ndetse bakanashimira leta y'u Rwanda yakoze ibishoboka ikabegereza ibikenewe birimo n'ubujyanama mu rwego rwo kongera umusaruro w'ibihingwa bihingwa muri aka karere ku buryo ngo kuri ubu nta muturage ugisuhukira mu gihugu cy'igituranye cy'u Burundi agiye gushakira yamaramuko kuri ubu ngo barahinga bakeza ndetse bagasagurira n'amasoko imibare igaragaza ko kuri ubu kuri hektari imwe y'ibirayi umuhinzi ashobora gusarura tone zisaga 20 z'ibirayi ndetse n'umusaruro w'ibindi bihingwa nk'ibishyimbo ibigori n'ingano wariyongereye bitewe no gukoresha inyongera musaruro muri gahunda ya RBA hafi yawe mugenzi wacu Valence niyo nkuru ari Nyaruguru aratubwira byinshi mu rusisiro rwa Nyarugotsi mu murenge wa Kivu mu karere ka Nyaruguru turi muri gahunda ya RBA hafi yawe kwasi abaturage turi mu murima wa Mukangango Faith ari kumwe n'umuhungu we twasanze barimo kubagara imyaka yabo yiganjemo ibigori amashaza ariko hafanda habona n'ibishyimbo aka gace ni kamwe mutugize umurenge wa Kivu rimo abaturage bakunze gusuhukira mu gihugu cy'u Burundi bagiye gushakayo ibiribwa ariko ibyo byabaye amateka muri aka gace barahinga bakeza bahinga imyaka itandukanye ibigori ibishyimbo ingano ibirayi amashaza iyo urebye mu mirambi cyangwa mu misozi yo muri aka gace ubona ko ibyo bihingwa ari byo byiganjemo ntabwo bagisuhukira i Burundi ngo bajye gushaka ibyo kurya ntanzara bakigira n'ubu ngubu baritegura kweza imyaka itandukanye bakajya mu minsi mikuru neza reka twakire mukecuru Mukangango Faith mukecuru waramutseho neza n'amahoro tugusanze ubagara ahangaha ntabwo ngo mugisuhukira i Burundi mureza neza ntabwo dusuhukira i Burundi dusigaye twiyegereza neza mwezi iki ni iki ibigori ibishyimbo ingano ubushaza byose ntacyo tuteze mureza neza umusaruro ukaba mwinshi tukawubona ubu nk'aha ngaha wahinzemo icyo uritegura gusaruramo ibingana iki mbese nk'umufuka w'ibigori ahanyuma ingano nazo murazihinga muri aka gace turazihinga ubu muritegura iminsi mikuru neza turayitegura urakoze cyane reka twakire n'umuhungu wawe yitwa Damian Nkundimana Damien nta muntu ukijya i Burundi ngo agiye gushaka ibyo kurya oya nta muntu ukijyayo kubera uko natwe imyaka turayifite turahinga tukeza ntawe ukijyayo muhinga iki n'iki waratira abandi duhinga ibigori duhinga ibirayi ibishyimbo ubushaja ingano byose tukabihinga ubu nta nzara dufite n'ibitoki ngo birahari n'ibitoki turabifite ndabona bireba se story yego ubu aha ngaha muritegura n'iminsi mikuru neza cyane rwose turayitegura neza tukarya urunyogwe ibirayi bizaba byetse n'ibigori byose ni uburyohe nta kibazo rwose kivu mumaze gutera imbere cyane rwose murashimira ubuyobozi cyane turashimira ubuyobozi bwatugejeje kuri byinshi na vizio byose ifumbire murayibona turayibona nta kibazo yego urakoze cyane aba ni abaturage bahangaha Nyarugotsi muri Kivu ni bamwe mu baturage dusanze mu mirima yabo barimo kubagara ariko RBA mwajyaga muyibona hafi ahangaha Damien oya ntiyatugeragaho ahubwo igiza itugero n'ubu itugezeho ntiyazaka n'ubwa mbere ubonye umunyamakuru n'ubwa mbere tunavuganye twabegereye rero yego urakoze cyane usibye imyaka yiganjemo ibigori no mu yindi mirenge cyane cyane yegereye
ishyamba rya Nyungwe cyangwa se yegereye igihugu cy'u Burundi usanga bahinga imyaka itandukanye nko ku gihe cy'umwero w'imyaka ibigori bishobora kwera kuri hegitari imyaka ya toni hafi 5 ibirayi toni hafi 27 nk'uko imibare ibigaragaza ibishyimbo toni hafi 4 kuri hegitari nk'uko imibare ibigaragaza n'indi myaka itandukanye abatuye muri iyi mirenge yaba Kivu Nyabimata n'indi mirenge hana imbibi n'igihugu cy'u Burundi cyangwa ikora kuri ishyamba rya Nyungwe baravuga bati twebwe tumeze neza turahinga tukeza ntanzara tukigira ntidugisukira i Burundi twiye gushaka ibyo kurya arabiye hafi yawe inyaruguru nitwa Valence niyo nkuru tuvuye muri Nyaruguru dukomereze muri Musanze aho mu gihe cy'umwaka umwe gusaha inyubako z'ubucuruzi 5 muri uwo mujyi wa Musanze zimaze kwibasirwa n'inkongi y'umuriro ni mu gihe hari bamwe mu bikorera bagenda biguru ntege mu gushinganisha ubucuruzi bwabo bikabatera igihombo inkuru irambuye twateguriwe na Mbarushimana Pio Manishimwe Emilienne numwe mu bacuruzi baherutse guhura n'igihombo kubera ko nta bwishingizi yafata ibicuruzwa bye ubwo inyubako y'ubucuruzi muri gare ya Musanze yibasirwaga n'inkongi y'umuriro aho mujya amayitajeri n'ibicuruzwa n'ibindi byose twari dufitemo ntibe byose sinzi inzu dukoreramo kubera ko ari ya jari ishobora kuba bifite asilansi ariko niba hari icyo bamarira umucuruzi ku giti cye ntago tubizi bamwe mu bafite sosiyete z'ubwishingizi zikorera mu karere ka Musanze bavuga ko imyumvire yo gufata ubwishingizi kuyikorera ikiri hasi abenshi baba baza kubwo amabanki yabatse amasiyanse ku ngwate zabo ubwo ndavuga ku nzu ku nyubako so abo twigishije bakaza bakatugana byari kuba byiza cyangwa se bizaba byiza cyane nibigera ku kigero cyo hejuru hari abaturage basanga umuntu udashinganisha umutungo we abafite uburangare bukabije nkanje nitwarira akamoto kanje kari mu bwishingizi ubu nta kibazo nagira ntari bikabize ikintu njye nababwira nuko bashyira ibintu byabo mu bwishingizi ni ukuvanga icyiza cy'ubwishingizi rero ukora impanuka nanga se waba uriye amatungo nanga se waba ufite ubicuza runaka ubwishingizi bakora ikibuka kugoboka kutaje mu bwishingizi rero nawe ubwa uba wiyenze bashingiye kuri bagenzi babo bamaze guhombywa n'inkongi z'umuriro hari bamwe mu bacuruzi bavuga ko bagiye kwitabira gufata ubwishingizi urumva no kujya mu bwishingizi kugira ngo tweharagire mu cyagize kibaye ibyo tutahuye Shirubwiko Emmanuel uyobora urugaga rw'abikorera PSF mu murenge wa Muhoza agaragaza ikigiye gukorwa ngo bacuruzi bitabire gufata ubwishingizi kampeni ya mbere twayitangiye igihe hashaga iriya nzu ujya muri mu cyahoze ari soko rya kariyeri yitwa barangirana nibwo hangiritse ibintu byinshi cyane abantu tubashishikariza dufatanyije n'urwego rwa polisi rushinzwe kuzimya umuriro tubashishikariza gushinganisha ibintu byabo kubera ko abantu baba bibihombeye mari benshi ntekereza ko dufite na forumu duhuriramo y'urubuga rw'abikorera naho turimo turakomeza gukora iyo mobilisation ikindi turateganya indi nama n'abacuruzi n'abafite amasosiyete d'assurance ubuyobozi bw'urugaga rw'abikorera mu mujyi wa Musanze bavuga ko bwatangiye gukora ibarura ry'abacuruzi bafite ubwishingizi kugira ngo hamenyekane abataritabira iyo gahunda bahuzwe n'amasosiyete abutanga Mbarushimana Pio i Musanze turacyari mu makuru ya televiziyo Rwanda dukomereze mu makuru avugwa mu buhinzi hari abahinzi bagaragaza ko kuba bakigorwa no kubonera ku gihe imbuto y'indobanure ndetse n'inyongera musaruro ari imbogamizi ku buhinzi bwabo gusa Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ikabivuga ko iki kibazo hamwe n'ibindi birimo kugenda bikemurwa binyuze muri gahunda yo kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi Jeannette w'ababyeyi na Eugene Ndayisaba baraduhinkura irambuye Gahunda yo kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi icyiciro cya kane cyatangiye muri 2018 hagamijwe kuzamura umusaruro ukomoka ku buhinzi n'ubworozi hibandwa ku guhangana n'imihindagurikire y'ikirere kongera ubuso bwuhirwa no kurwanya ibyonnyi Ni gahunda Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi igaragaza ko yatumye ubuso bwuhirwa bwiyongera ndetse n'umusaruro kuri hegitari urazamuka gusa hari abahinzi bagaragaza ko bagifite imbogamizi ku kubona imbuto nziza imbuto y'ibishyimbo nyine nuko kuyigurira nyine kandi ibishyimbo nyine urabona ko biri mu cyane cyatanu gutyo
twebwe nyine ubushobozi tuba tubonye yo duhinzi yonke yo tugasarura ubuyonke yo tubone nyine dushimira Imana kuko nakundi biri byagenda imbuto baduha ni ibigori ikibazo dufite mu mbuto zitandukanye nuko nyine tubihinga bikabyere neza kubera ko nyine ari udushyimbo twari utuntu tutari ndobanure ugasanga ari udushyimbo tudatanga umusaruro twe ntabwo imbuto y'inyongera musaruro itugeraho ariko tugerageza gukoresha iyacu ya kinyarwanda umuntu akabona asaruye nk'iyo mifuka ibiri y'ibishyimbo n'itatu y'amasaka n'ibiri y'ibigori kubuso bungana gute nka igitari eshanu Ubu i Kigali hateraniye inama y'iminsi itatu ihurije hamwe inzego zifite aho zihuriye n'ubuhinzi yiga ku buryo bwo kubaka inzego zihamye zishinzwe ubuhinzi n'ibiribwa. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Eric Rwigamba avuga ko hagiye gushyirwa imbaraga mu gukwirakwiza imbuto nziza kugira ngo buri muhinzi ashobore kongera umusaruro. Iyi nama kirimo kuganiraho ni gute twazamura umubare w'abanyarwanda b'abahinzi bashobora kuzamura uwo umusaruro wabo ukava kuri tone ebyiri n'igice ukagira ku munani da cyangwa ku zirindwi ibyo bintu iyo gahunda tuyigejeho tukazamura uburyo umubare w'abanyarwanda bakoresha imbuto nziza umubare w'abanyarwanda bakoresha ifumbire tukabijyanisha na hahandi hari uburyo bwo kuhira ubuso dufite mu Rwanda burahagije kubona umusaruro w'ibigori dukeneye igihugu ushyizemo n'ibigori biribwa n'inka n'amatungo mu myaka itatu y'icyiciro cya kane cya gahunda yo kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi uhereye muri 2018 hari hateganyijwe ingengo y'imari irenga miliyari 1,235 ariko haboneka miliyari 939 bingana na 76%. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ivuga ko iyi ari imwe mu mbogamizi yatumye hari ibitagerwaho nk'aho umusaruro ukiri hasi no kuba hakira abana bafite igwingira. Bamwe mu bafatanyabikorwa muri iyi gahunda bagaragaza ko ku kibazo cy'igwingira ari ngombwa kongera ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri. Dufite gahunda ifasha ibigo bito n'ibiciriritse bitunganya ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri nk'imboga, imbuto, amagi, ibikomoka ku mata n'amafi, bakabona igishoro ariko tukanabaha inama zo mu rwego rwa tekinike. Tunagira uruhare mu kongera intungamubiri mu biribwa nk'awakongera fer cyangwa zinc mu ifu y'ingano n'umuceri. Tugira uruhare kandi mu gutunganya ibihingwa by'umwimerere bikungahaye ku ntungamubiri kugira ngo bigere ku isoko. Iki cyiciro cya kane cy'igahunda kizarangira mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka utaha hagahita hatangira icya gatanu kimaze gufasha mu kongera ubuso bwuhirwa kuri hegitari zirenga 71,000 muri 2022-2023 buvuye ku 48,000 muri 2016-2017. Intego y'igihugu nuko muri 2023-2024 ubuso bwuhirwa buzagera kuri hegitari zirenga 122,000. Imibare ya 2022-2023 kandi igaragaza ko abahinga ku buso bunini bakoresha imbuto y'indobanure ari 86%, mu gihe abahinga ku buso buto ari 36%. Gukoresha inyongeramusaruro byo byavuye ku biro 32 kuri hegitari bigera ku biro 70 kuri hegitari. Nkuko ikirango kibitweretse dukomereje amakuru y'imikino turi kumwe na mugenzi wacu Thierry Titi Kayishema wiriwe neza meze neza n'akantu k'akananiro ko umunsi w'ejo twakoze urugendo rutari ruto kandi rurimo n'amakuru meza umunsi akazi kakomeje urumva ko ntiyari amakuru meza ariko akazi ntikabura ko nubwo amakuru ariko insinzi twari tuyikumbuye nk'abanyarwanda insinzi irazi gahisha gato ku kananiro ko nyuma y'igihe kakagaruka ako wiguma ku kantu k'akananiro iyi insinzi yaje ihanagura amarira ihanagura umunaniro yari itegereje igihe kirekire imyaka ibiri yo itegereje imyaka ibiri
Anyway, uduhishiye iki rero mu makuru ya sport? Ikipe ya Kiyovu Sport uyu munsi yatangaje ko umurundi Jocelyn Bipfusa ariwe mutoza w'ikipe. Uyu rero akaba aje asimbuye Petros Kokouras umugereki wetse kuva mu ikipe. Bikavugwa ko ngo uyu mutoza yararemereye cyane ikipe ya Kiyovu Sport ku ngubu iri mu biganza bya Kiyovu Sport Association iri kuyoborwa no bakunze kwita General. Umukino wa mbere waze kuba ari mu mpera z'icyumweru. Ikipe ya PFC iyo iri gushaka umwanya wa mbere ku rutonde rwa shampiyona yo mu hagati mu cyumweru ubwo abakinnyi bo mu ikipe y'Igihugu Amavubi bamwe abasigaye bakoze umukino bakinye umukino w'igitego n'ikipe ya Musanze batsinda ibitego bitatu ku busa harimo n'igitego cyaje gutsindwa n'umunyasudani warumaze igihe mu ino kipe adakina bazakina ikipe PS Kigali kwa gatandatu ariko iyo kipe PS Kigali bazakina yo uyu munsi yakiri umukino w'igitego n'ikipe ya Gasogi itsindwa ibitego bitatu kuri kimwe gusubwa byose beza gukemurwa kuri uyu wa gatandatu ayo Mavubi navugaga yarimo abakinnyi ba PFC ku munsi w'ejo yatanze ibyishimo nyuma y'imyaka ibiri kuko Mavubi reka gutsinda umukino w'inshuti wahuzaga n'ikipe ya Sudan mu myaka ibiri ishize bongeye gutsinda umukino rero ubwo batsindaga ikipe ya Afrika y'Epfo ibitego biri ku busa n'igitego cyaje gutsindwa na Nshuti Innocent ku munota wa 12 ku munota 30 mu gishaje Gilbert atsinda igitego cya kabiri ari nacyo cya kabiri amaze gutsindira ikipe y'igihugu nyuma y'igitego yatsinze ubwo bakinaga n'ikipe y'igihugu ya Benin ubu icyo abanyarwanda bari kwibaza baribaza bati ese tuzongera kumara imyaka ibiri dutegereje intsinzi icyo nacyo buri muntu wese yakibaza biraza gusaba ikibazo gusaba ko umutoza Frank utoza ikipe aza gushaka imikino y'inshuti kuko Amavubi nta gihindutse yakonya gukina mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha ubwo azaba cyane ikipe ya Benin ndetse n'ikipe ya Lesotho ariko mu kwezi kwa gatatu hari icyo bita international break cyangwa se umwanya wahariwe gukinamo imikino ku ikipe y'ibihugu abatakinye rero igikombe cya Afrika bakaba bafite ayo mahirwe ubwo rero nukuza gutegereza icyo umutoza aza kuba akora u Rwanda uyoboye itsinda rya gatatu aho kugeza ubu bafite amanota ane bakaba ari imbere y'ikipe ya Afrika y'Epfo u Rwanda ruzongera kwakira umukino muri 2025 reka tuvuge ngo tujye kuwa gatanu muri Tour du Rwanda aho hazamenyekana imihanda abaterankunga ndetse n'amakipe azitabira Tour du Rwanda amakipe 20 azitabira hagomba kubonekamo byanze bikunze amakipe ya Lotto cyangwa se mu kicyo cya mbere bitewe nuko kugeza ubu u Rwanda ruzakira championnat ya 2025 amakipe menshi afite ubushake bwo kuza mu Rwanda naho mu mihanda uko umunsi ku munsi imihanda igenda iba iboneka mu Rwanda mishya nako Tour du Rwanda igera ahantu hashya umwaka ushize Tour du Rwanda ageze bwa mbere mu karere ka Gisagara hari amahirwe menshi yuko mu mwaka nibura ahantu habiri hashya ashobora kuzagira Tour du Rwanda bitewe n'imihanda myinshi myiza kandi mishya ya yubatswe naho ku cyumweru azaba ari Youth Racing Cup ni siganwa rihuza abana ariko none ubu iri siganwa rizabera kuri The Field of Dreams mu karere ka Bugesera rizaba ririmo abana batengeje imyaka 10 ni bwa mbere icyiciro rero kizaba kigiye gukina naho mu karere ka Gisagara hazaba hakinwa fazi ya kabiri ya sitting volleyball akaba ari imikino ya kumera nka volleyball afite umuga abaheruka mu gikombe mu misiri aho bitabiriye igikombe cy'isi abagabo n'abagore baraza mu Rwanda bamara umwa ukwezi bakina kuko mu kwezi kwa mbere hakaba hari imikino yindi bagomba gukina bashakamo itike zajya pari 2024 munyemerere tubanze turebe icyo ikirere kiduteganyirije Umugoroba mwiza kuri mwese mudukurikiye tubaye ikaze ku makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda ngiye kubagezaho ndi mu kazi Rukundo Clarisse tujye gutangira turebera hamwe ibyaranze ikirere cy'uyu munsi turebe umunsi w'ejo ku kirere kizirirwa cyitwaye ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere uyu munsi ikirere cy'u Rwanda cyo kikaba cyaranzwe n'imvura mu bice byinshi byaho kuva mu masaha mu gitondo kugira amasaha yo ku gicamunsi ku munsi w'ejo hateganyijwe umuyaga ndetse umuyaga ukazaba uringaniye ukazaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero enye ndetse na metero esheshatu ku isegonda mu masaha mu gitondo mu kirere cy'u Rwanda hakaba ahenshi hazaba hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura uretse mu karere ka Kirehe mu karere ka Musanze ndetse no mu mujyi wa Kigali no hateganyijwe kuzaboneka imvura ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe mu masaha mu gitondo byo bikabiri hagati ya degrés Celsius 12 ndetse na degrés Celsius 18. Degrés Celsius 12 ziteganyijwe mu karere ka Gicumbi ndetse no mu karere ka Nyabihu nicyo gipimo kiri hasi ugereranije n'ahandi hose mu gihugu
Masaha ku gicamunsi mu turere twose tw'igihugu cyacu ho hakaba hateganyijwe ibihe by'imvura. Byumvikane ko mu bice byose by'igihugu mu turere twose tw'igihugu hateganyijwe kuzaboneka ibihe by'imvura nk'uko ino shusho irimo ibyerekana. Ibipimo by'ubushyuhe biteganyijwe masaha ku gicamunsi biri hagati ya degrés Celsius 21 ndetse na degrés Celsius 27. Degrés Celsius 27 zikaba ziteganyijwe mu karere ka Bugesera ndetse no mu karere ka Nyagatare. Aho ni mu bice byo mu burasirazuba ariho hari igipimo cyo hejuru ugereranije n'ahandi mu gihugu. Reka tukomeze turebera hamwe iminsi itanu iri imbere duhereye umunsi kugera ku munsi wo ku cyumweru. Muri iminsi itanu rero iri imbere mu kirere cy'u Rwanda ndetse n'agace igihugu cyacu giherereyemo hakomeje kuzaboneka ibihe by'imvura. Iyi mvura ikaba iri guterwa n'uko isangano ry'imiyaga riherereye aho igihugu cyacu giherereye rikaba ritwoherereza ubuhehere bw'umwuka butuma tubona imvura. Ku munsi w'ejo rero izuba riteganyijwe kurasa saa 11:36 za mu gitondo rirenge saa 11:58 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, tubifurije kugira ijoro ryiza. Nguyu rero umusozo w'amakuru twari twabateguriye. Tubashimire mwese mwahisemo gukurikira Televiziyo Rwanda kandi by'umwihariko mu izina ry'ikipe ngari ya Televiziyo Rwanda dufashije kugira ngo tubategurire kandi tubagezeho aya makuru. Mutwemerere tubashimire. Dushimira by'umwihariko abari bari kuri kamera, bari bari inyuma ya kamera, harimo Safari Desire ndetse na Bizimana Benjamin ndetse na mugenzi wanjye wafashije muri aya makuru ASM mu rurimi rw'amarenga Ivan Emile. Ikipe yose RBA twari turi kumwe muri aya makuru. Mutwemere tubashimire, tubifuriza umugoroba muhire.